Okay, ngusuhuze cyane mwifurize kugira ibihe byiza nguhe ikaze muri video yo muri aka kanya. Nkubwire ko tugiye kugaruka kuri telefone. Imikoreshereze myiza ya telefone ni iyihe hagati y'abantu babiri barushinze. Hari abantu babiri barushinze, ari n'abantu babiri bagikundana, telefone bakunda kwipfa. Ariko ntabwo ndi bujye cyane ku bantu babiri bagikundana, ndajya ku bantu babiri barushinze. Telefone ikunda kugaruka ku biganiro bitandukanye njya ntegura, ariko uyu munsi naje kuyibandaho yonyine. Ni ubuhe buryo bwiza bwo kwikoresha kugira ngo abantu babiri barushinze batayipfa kenshi. Hari ikintu nakomeje kubashishikariza abantu babiri bashinze urugo ko byaba byiza cyane telefone uyifashe nk'umutima wa mugenzi wawe. Uyifata nk'umutima wa mugenzi wawe ni gute? Mugenzi wawe murabana, nyamara Imana yaguhisha ibanga, ntushobora kureba mu mutima we. Afite ibintu atekereza, iyo muri kumwe hari ibyo bari gutekereza, hari ibyo akubwira, hari byinshi cyane atakubwira, hari n'ibyo atekereza atibuka yuko ari ibintu byo kuvuga kubera ko nyine biri mu mutwe we. It's just ibintu birimo nyine ni ibintu atekereza unconsciously, ariko arabitekereza. Ubwo rero ibyo ngibyo byose ntubibona kubera ko Imana yaduhisha ibanga ryo kureba mu mutima, kandi ukomeza kumva ari umuntu wawe ugukunda kandi umuntu mwiyemeje kubana karamata. Na telefone rero uramutse uyifashe nk'umutima we bisobanura ngo ntuyirebamo. Uramutse utayirebyemo nyine byagufasha kurushaho, ariko hari benshi binanirana bakavuga bati twabaye umwe turi umwe, kubera iki umpisha password ya telefone yawe? Kubera icyo utareka ngo password nyibone njye ninjiramo ko igihe cyose nshakiye, harimo icyo urampisha iki? Buri gihe umuntu agahita atekereza ngo ubwo hari abandi bantu uri gutereta udashaka ko mbona. Ariko reka nkubwire inshuti yanjye, ntabwo ari uko umuntu ari gutereta abandi bantu, kubera ko kugira ngo ujye kubibonera muri telefone bibanza mu mutima, kandi mu mutima ntuhabona. None uvuga ngo kugira ngo ugire muri telefone n'ikimenyetso kiba cyagaragariye inyuma. Ariko ikibazo cyo kurebamo ni ikihe? Ni uko iyo urebamo hari ibintu byinshi wa interpret uko bitari, bikaba byaguteranya nawe mugahora mutongana murwana, cyangwa se munarwana nubwo kurwana bitakemewe, ariko ugasanga mwana bihageze. Ugasanga umuntu afashe telefone ihenze y'undi muntu ahise yijanjagura, ngasomyemo message runaka, kandi izo message ubonyemo ntabwo zigeze zatangiriye, nta nubwo uzi naho zigeze, kandi wenda zishobora no kuba zari zigiye guhagarara, cyangwa se nta nubwo zishobora ibyo utekereza ko zakabaye zisobanura. Urugero, ushobora kuba ufite undi muntu ugukoreshereza telefone, wenda nitanzeho urugero. Njyewe nkoresha telefone yanjye, ariko rimwe na rimwe abana banjye iyo bari mu kiruhuko nabo bashobora kuyikoresha. Mfite umwana utangiye gukura w'inkumi ushobora gufata telefone akandikira umuntu runaka message y'urukundo, ndetse akaba yanayimusubiza, kandi yamwandikiye ntabwo ashobora kwandikaho ngo ni njyewe kanaka uyikoherereje. Undi nawe akamusubiza, njyewe nyiri telefone ndabizi ko ubwo butumwa sinjye wabwohereje, ni kanaka wundi, ariko uwi wanjye aramutse arebyemo ashobora guhita abona nk'iyo message agahita avuga ati c'est pas possible. Umujinya ukabaye wose, ibintu bikaba bibaye ibindi, abantu bakaba barashwanye, murarakaranyije iminsi myinshi, cyangwa se mugeze no kuri extreme yo kurwana, kwahukana n'ibindi byinshi, hejuru ya message itahawe ibisobanuro nyakuri, cyangwa bashaka no gutangira gusobanura bakakubwira ngo ibyo ngibyo nibyo uri guhimba. Wa wundi ubisobanurira akanga kubyumva, akanga kubyemera, akavuga ati byanze bikunze urambeshya. Ku buryo nshobora no kumubwira ngo mubaze, ukamubwira uti umukobwa ukamuzana ngo namubaze kandi message akavuga ati ni compromise mwagiranye, ubwo wamubwiye ngo aze kwemeza yuko ari we wazohereje, ibintu bikaba birebire. Ariko ntabwo aribyo nashaka kugareka uyu munsi, nubwo mbitangiriyeho wenda bikaba na introduction isa naho ari ndende, ariko nashaka kugaruka ku buryo bwiza bwo gukoresha telefone muri rusange. Uburyo bwa mbere bwakabaye ubwo ngubwo nari ntinzeho cyane, bwo kuvuga ngo buri muntu telefone ibiye uyifate nk'umutima wa mugenzi wawe, we kwirirwa ugira amatsiko yo kureba ibirimo. Akira ibyo akubwiye kubera ko you trust him, you trust her. Ibyo akubwiye nibyo wakira, uramwizera. Ibyo atakubwiye urabireka, ubuzima bugakomeza, kubera ko n'ubundi ntabwo ari ngombwa kujya kurebera ibyo atakubwiye muri telefone, kuko ibigera muri telefone nibyo bike kurusha ibiri mu mutima we. Hanyuma gukoresha telefone neza ni ukuyikoresha umwandikira, umuhakeye. Twe gukora nka bya bindi usanga nk'umwana w'umusore akundana n'umukobwa, hanyuma akamusaba amayinite akayamuha, akajya mu providing amayinite hafi buri munsi, kandi ugasanga ayo mayinite nta na rimwe amuhamagaza. Ukibaza
amuha amayinite ariko nta na rimwe ajya amuhamagara, niyo agiye kumuhamagara aramubipa akamuhamagara. Reka rero twebwe nk'abashakanye dukoresha telefone mu buryo bwiza. We gukoresha telefone nk'aho wayiherewe gukora ibindi bintu bitarebana n'uwo mwashakanye, ahubwo uyikoreshe mu kumwandikira umuhakeye, mu kumuhamagara. Yikoreshe mu kumuhamagara ugamije utagamije kumucunga. Cyo ni cya kabiri. Telefone yawe yikoreshe kumuhamagara utagamije kumucunga, umubaza ugeze he, byagenze bite, uri kumwe nande, bla bla bla, ko atinze gutaha. Ahubwo umuhamagare ugamije ugendereye kumenya uko yiriwe, niba mutirirwanye, kumwibutsa, kumwibuka, kumutekerezaho. Si ngombwa kumubwira ngo ndacyakwibuka ndagutekerezaho, ariko iyo umuhamagaye arabimenya yuko ukimwibuka, kukimutekerezaho. Ibyo ngibyo bari ibintu byiza cyane. Noneho icya gatatu, ugomba kugira igihe cyo kuyishyira hasi ukayibagirwa, ukamuha umwanya. Igihe mwembi muri kumwe, muri babiri gusa, mukagira uwo mwanya wo kuba muri kumwe, mutareba muri telefone, mutareba televiziyo, muri kumwe muri babiri. Ese mwicaye kuri veranda, murimo muraganira, cyangwa se murimo nta n'ibintu byinshi muri kuganira, ariko muri kumwe nyine, imitima yanyu irahari, muri kumwe, umwe yitaye ku wundi, muri kumwe, cyangwa se muri gusangira ku meza ariko nta telefone, kuko muraza kuganira kuri mwembi mwenyine nimutaba mufite telefone. Kugira igihe rero cyo kuyishyira hasi, umugenzi wawe akabona yuko umwitayeho, ko muri kumwe koko, cyangwa se niyo atabona kumwitayeho ariko akareka kugira cya kintu mu mutima we cyo kumva buri gihe ko uri gucatinga n'abandi bantu kandi utereta, cyangwa se bagutereta. Icyo ni nacyo kibazo ahanini. Ntabwo ashobora guhita atekereza ngo arimo aracatinga n'abandi bantu kubera ko ari ibintu by'akazi. Ntabwo ashobora guhita atekereza ngo ari gusoma amakuru yiriwe. Ntabwo ashobora gutekereza ngo arimo arareba ibyiriwe mu magurupe atandukanye abamo. Buri gihe uhita utekereza ngo ari gucatinga n'abandi bantu atereta cyangwa se bamutereta. You know, that's bad. Noneho ubundi buryo bwa kane bwo gukoresha telefone neza, nuko bibaye byiza wakagombye kwirinda yuko uwo mwashakanye asinzira wowe ukiri kuri telefone. Ni ukuvuga ngo asigaye asinzira ukiri kuri telefone, ntabwo mubona umwanya wo kuganira. Niyo mugeze mu cyumba ntabwo muganira. Kera icyumba abashakanye bakiganiriragamo byinshi, bagihurizagamo urugwiro, ariko ugasanga nyine arinda asinzira ukiri kuri telefone. Ibyo ngibyo ntabwo biba ari byiza, nubwo wenda aba yarabyemeye agahinduka senda rwemeye cyangwa nyiranda rwemeye, ariko ntabwo biba ari ibintu byiza cyane. Uramutse rero ukoze ku buryo telefone urekeraho kuyikoresha hakiri kare, ugakora ku buryo mwasinziriye, uwo mwashakanye adasinzira ukiri kuri telefone, kiba ari ikintu cyiza cyane. Ikindi kijyanye n'icyo hari gusinzira ariko noneho kubyuka. Irinde kubyukira muri telefone cyangwa se ngo kuyikonsirita mu gicuku hagati, hanyuma ngo uwo mwashakanye niyicura gato yasanga uri kuri telefone. Icyo gihe nyine bya bintu byose bimuza mu mutwe, kumubwira ngo wari wabuze ibitotsi, ngo hanyuma ngo ujya muri telefone ngo ibikurangaza, ngo warebaga ngo mu magrupe, ngo wasomaga amakuru. Niho tusigaye tubikora ibyo byose. Rimwe na rimwe ni nabyo uri gukora, ariko buri gihe umuntu ahita atekereza ngo ninde ari gucatinga nawe iri joro, ninde, ese ari kunshi inyuma, you know, ugatuma umuntu atangira kuzana ibitekerezo biri negative bitari bikenewe. Ubwo rero ni byiza cyane kubyirinda, gukonseta telefone uwo mwashakanye asinziriye mu gicuku, cyangwa se kuhita uyibyukiraho mu gitondo cya kare akaba ari yubyukiramo. Uramutse ubyirinze byaba byiza cyane kurushaho. Noneho icya gatandatu, irinde kwitaba telefone ye. Irinde kwitaba telefone ye hahandi nakubwiraga ngo ni umutima we, biba byiza cyane kurushaho. Umuntu ashobora kumuhamagara wamwitaba, ashobora guhamagara ukitaba, wakwitaba telefone igahita yikupa, kandi wenda ikikupa uwari uhamagara atari we unakupye, ariko icyo gihe mu mutwe wawe hahita hazamo ibibazo nk'igihumbi. Kuki ahise nkupa, kuki yumvise atari we witabye akankupa, ugasanga bibaye ibindi. Telefone twayigize ikintu cya urgence, emergency, ku buryo bukabije, bitari ngombwa, bidakenewe. Ntabwo ari ngombwa yuko telefone isona uhite wirukanyira kwitaba. Niba isoni nyirayo adahari uhite wirukanyira kuyitaba. Urayitaba waye. Umuntu wari umuhamagaye ashobora kongera agahamagara, ariko kandi nawe ushobora kumubwira uti hari umuntu wari uguhamagaye, nawe akongera akayihamagara iyo nimero. Ntabwo ari ngombwa kwirukanka wenda guca ibiti n'amabuye ngo uri kwitaba telefone. Telefone yaraduhahamuye, yaradufashe ku buryo bukabije. Iyo rero iyo ugenda uyiyaka ukakora ku buryo nyine it's not that urgent,
uyu muntu ashobora kongera agahamagara, kandi niba byihutirwa cyane bikabije ashobora no guhita yandika ubutumwa. Ubundi iyo uhamagaye umuntu ukamubura kandi ari ibintu byihutirwa cyane, nubwo bwose wongera ugahamagara, ariko biba byiza no guhita usiga ubutumwa kugira ngo mu gihe cyose abonye iyo missed call, niba atanakugiraga muri telefone, nahita abonamo na message ahita amenya icyo yashakirwaga, yongera ahamagare, cyangwa se mu kimwe yongera ategereze ko uza kongera guhamagara. Ariko ntitubigire ibintu ikintu kiri aho ngaho nyine ni telefone ngendanwa, mbere yuko wowe witekerezaho utekereza kuri telefone. Irinde kureba muri telefone yatabizi. Ni bibi. Kireka niba wumva uri gutara umujinya, ukumva uri gutara umujinya, uri gushakisha ikintu kiza gutuma mutongana, ukumva ukumbuye gutongana, ahantu ntekereza ku tuvideo najyaga mbona twa tuvideo bajya bazana twa comedy, umugore abwira umugabo ngo nkubita nkaho nkubita, kireka niba ukumbuye gutongana ukaba uri gushakisha ikintu gituma mutongana muri telefone y'umuntu, ariko ubundi wakagombye kwirinda kureba muri fone atabizi. Washaka kuyirebamo ukabimusaba ukamubwira ko ushaka kuyirebamo, rimwe na rimwe n'icyo ushaka kurebamo ukaba ukizi, cyangwa se icyo ushaka kuyikoresha. Wenda niyo ushaka gukoresha ujya kuri internet, niyo ushaka gukoresha ujya mu magroupe atandukanye, niyo ushaka gukoresha amafoto runaka arimo, I don't know what you want in his phone, in her phone, ariko byakabaye byiza cyane kuyikoresha ari uko abizi. Mu gihe uyikoresha atabizi, urimo uragenzura, wabaye nk'umuntu w'umuspy, uraspyinga ku muntu mwashakanye, urimo urashakisha kuki ushakisha ibintu bituma umuntu muza gutongana. Kubaho mudatongana uri kumva ari bibi, byakurambiye, byakubihiye, wikwishyiraho umugogoro w'ubusa. Hanyuma irinde kugira amatsiko y'ibiri muri telefone ye. Nari nagihereyeho mvuga ngo yifate nk'umutima we. Kuki buri gihe wumva ko harimo ibintu bibi? Kuki buri gihe wumva yuko ari kuyitetesha cyangwa ko bari kumutereta? Kuki utumva yuko telefone ayifite kubera ko agomba kuyikoresha ibyo nawe uyikoresha? Ese urimo uramukeka kubera ko ahubwo nawe uyikoresha ibyo bintu ukeka akora? Donc hari igihe wowe ufite ibintu ukora nawe wumva utamwereka, biri illegal cyangwa se bisa naho bitemewe hagati y'abantu babiri bashakanye, then bigatuma ukeka ko nawe ariko abikora, kandi atari byo. We atabikora, ntabwo ameze nkawe. Niba hari umuntu utereta ntabwo uvuga ko nawe ateretwa, niba hari umuntu ugutereta ntabwo uvuga ko nawe atereta, ariko ugatangira gutekereza ko ubwo wowe bikuriho byanze bikunze nawe ubwo abikora, kandi ntiwibuke yuko wataranamenya yuko ubikora, then ugatangira kujya ushakisha ngo kugira ngo urebe yuko hari icyo wabona. Wakunze mugenzi wawe nk'uko wikunda. Niba wikunda ukaba udashaka ko abimenya kuko wanze kubimubwira, kucyo ushaka kuvumbura ibye byose. Muri abantu babiri mwabaye umwe, mwararushinze, ariko nubwo mwabaye umwe mwarushinze, buri muntu wese akomeza kugira ubwonko bwe bugatekereza ibintu bitandukanye n'ibyo ibyo mugenzi wawe atekereza. Ntabwo ushaka kumubwira ngo none handi gutekereza ibi, ngo none ngo my love nawe uhita utangira ubitekereze, sweetheart ndi gutekereza ibi nawe bitekereze, cyangwa se ngo kubera ko ndi kubitekereza automatically nawe ahita bitekereza. It's impossible. Turavuga ngo twabaye umwe nyine mu bijyanye no kwizera, ariko mukiri babiri. Umuntu ni umuntu ku giti cye, nawe uri umuntu ku giti cyawe. Muri abana mwakagombye kumvikana, gutorerana, umwe akamenya ngo ndihanganira ibi nanjye ndihanganira ibi ntacyo bintwaye, nabira ntacyo bintwaye. Ibi ni byiza cyane, ndabikunda cyane. Kubana nawe biraryohera muri ubu buryo, ariko ntabwo muba muri umwe, nyine muri babiri babana mu nzu kandi bafite iyo commitment, biyemeje kubana igihe kinini cyane. Niyo mpamvu rero biba byiza iyo telefone ye nyine uyifashe nk'umutungo we ukuntu. Yifate nk'umutima we rero, bizagufasha. Nibyo nashaka kugarukaho, kubera yuko nzi ko telefone muri ibi bihe iri mu bintu bituma ingo nyinshi zishwana. Ingo nyinshi zigashwana ndetse zikaba zanaviramo gusenya burundu. Ingo nyinshi zigashwana, zigahora zitishimye, iminsi myinshi kabaho ariyo kutishima. Mupfuye iki? Akantu gato cyane kitwa telefone. Kubera iki? Kubera ko telefone umuntu yayishyizemo amabanga yakagira ngo yabitsa ahantu, kumbe ayashyize nyine hanze y'umutima we. Kubera ko yagiye hanze y'umutima we, bikaba ibindi bikaba ibibazo. Shuti, niba ushaka kugira amahoro arambye, reka nkubwire ngo irinde telefone ya mugenzi wawe.
kandi niba mwebwe muyirebamo nyine bikaba ntacyo bibatwaye, it's okay, it's fine. But niba uyirebamo nta kintu usangamo, akaba afite iye nawe ufite iyawe, ubundi urajya kuyirebamo iki? Wagumanye iyawe nyine kubizi ko nta kintu usangamo. Why don't you trust him? Why don't you trust her? Kubera icyo utamwizera. Abantu nta muntu uri perfect ubaho. Ushobora gukora amakosa runaka no mu gihe runaka, ariko igihe runaka kikagera ugafrena ukayahagarika. Ese ni ngombwa yuko buri gihe umenya ngo umuntu yavuye muri iri kosa cyangwa ririya? Mu kubaka urugo rurambye, mu kubaka urugo rw'igihe kirekire. Ese wowe ntaryo uragwamo atazi, atabashije kumenya, kandi wakavarenza ukarimuhisha burundu? Niba ari harise kuki wowe ushaka kumenya ye yose? Ibyo ngibyo rero dushatse kurenga kwikunda, tukabitekerezaho cyane, tukabyumva muri iyo sense, ibintu byose byagenda neza. Niyo wavumbura ikosa rya mugenzi wawe, wamarira mu buryo bwihuse, utagombye kumarisha iminsi 7, ukwezi, amezi 6, mwarabaye ibikoko, mudashaka kuvuga, mudashaka guseka. Iyo ubifashe gutyo ukibuka ko nta muntu perfect ubaho, nawe ubwawe ufite imperfections zawe, icyo gihe ubyumva mu buryo bworoshye, ukamenya yuko nyine umuntu ni nk'undi. Ntumve ko hari ukuntu urutamo mugenzi wawe. Nta kuntu murutamo, twese turi abantu. Ndagushimiye cyane, nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Reka iyi video nyihagarikira aha ngaha nkwibutsa ko icyo washaka kumbaza kumbwira, contact ziri hano hasi. Imana iguhe umugisha.